Dele Bosco yatwaye ibyiri ariko hanyuze mu ndi mwaka yitwaye muri bibiri bibina niwe Bayern yitwara bibiri kabiri Dele Bosco yaronye yitwara muri Real Madrid ariko nta ufite ibyiri zikurikiranye nubwo ngo Zidane yakoza amateka arongera akora ndi yisubira yatwaye abiri ebyiri amateka yaratarabaho arayakora ni ya gatatu none se ukina kipi mushaka ariyo namubwira ngo uyu munsi Adira atari mu rapeli byagora no kubona ikipe ikomeye ikigugu Kukuru mvichipe wa seku yose wahere kuchipi kwa meyeguti Waruvu yehe kujia utosikipi ichigugu Uyumusa Zidane kuchiri ya Madridi munanira kani ila tukwe Champions League shatu Aliko bekajari ichipi munanira Beka mungu dati chomu jikari witanji Nawe nyuse hamutegura Niyo mamu nemenu mutoza uhera hasi Uyumusa ni kwa samazutangu msaruro Yahere mulira jenesi ya ichi ni kuchina bilanga Atoza za chiovu che Atoza wa chini bangana Mamigiva chirama na watoya Yaje muri cyo vimo rushimbaraga ntabwo rwasemanze yatoza cyo vungo bishoboka. Abano n'uyu munsi bataza mwibeshyaho. Ikipe shesha ati singizi rwasemanze yazishobora. Ariko izindi zisigaye n'urwego rwo. Yazitoza. Ariko nubambira ngo mukura ngo reshaga igikombe cy'a champion ngo rwasemanze oya. Ariko urwego rwe n'iki batoza atanga umusaruro. Cyane. Ariko ibyo kumbwira ngo Karekezi Olivier ngo hereye muri Lyon Sport. Ibi ntago bibaho byabayeze. Ahitagwa. Ako kanya rwose akigera ngo muri sehereye muri Apeli yagize muri Sanayizi gatoya ageze muri Apeli n'ibibaho n'ibishoboka. Aperi tozwa n'umutoza cyangwa Lyon Sport uri macuwa wateguwe hari ahantu wanyuze umutse mu mitoreze bivuga mu kipe itaza ushobora kuyipeza ariko nikunanira ikakurusha imbaraga nta musaruro uzatanga ukenera umutoza uri hejuru akenshi usanga batangiriye hejuru iyo uguye kugira ngo uzongere kubyuka ugenda ugiye biragora cyane kuko watangiriye hasanye ngo ngo Adiri yatangiriye mu kazi keza kamuha amafaranga ugira n'ikintu cyo kwitinya ese ndajya gukoza ikipe hasi katamwubaka muri kariyeri ye katamwubaka niyo ngo yanga ntiyamukenera Simba ntiyamukenera Gor Mahia ntiyamukenera kirese zinzira nyine za panya za gikomisiyoneri ariko kuvuga ngo Simba yicaye yemeza umutoza biragoye ko yavuga ngo ahisemo Adiri ko ariko ati mbere ya APR ni iyihe yatoje hagasigara ikibazo ahubwo none APR yihereye hote kandi ikipe ikomeye mu karere izwi urumva n'ikibazo naho kire ku antara tanga ubutumwa bayobozi mujya gushaka umutoza nanjye mishimangira mbyemera mwongere mushishije ariyo mabwira uno munsi yerekanwa sinabyemera kuko niba dufite intego twihaye tuvuga ngo turashaka kujya mu matsinda asira umutoza utaragira atoza numva je nguye mu kantu huko ubundi urashaka kujya mu matsinda usanye umutoza utafite nawe yanyuze ubundi bavuga ko iyo inyamaswa itazi kurira zisanzwe zitazi kurira ninze kuyivuga ko umugano ukuntu umeze mbivuze bishobora kufata ubundi iyo ubonye inyamaswa itazi kurira ukayibona mu giti tuvugura sohotse hano cya giti basumane wa motari babahagaze ukabona inyamaswa itazi kurira hari hejuru ntabwo ari iba yijyanye hari umuntu wayitera akayiterekanye sicyo bisobanuye se niba umuntu mutaza atarasunitswe na CV ye yaho yatoje neza ubwo yahageze gute hari ubundi buryo byacemo kugira hagere niyo mpamvu abantu babwira ati ubutaha nibaze kuvuga bati bazashishoza n'ubundi apeli ni ya mbere itsinzwe kabiri iyo kuba cyacitse oya tuyabera mu ishusho ya gutsinda Kigali nta gikuba cyacitse n'ejo n'ubundi azazitse atazatsinda etenseri yanagitwara igikombe cyo shampiyona atazatsinda reyo etenseri yiroroshye atazatsinda reyo ngatera abantu ikinyo agatanga ubutumwa n'ubundi ngo yabutanze ntavuga Uganda na Kazungu na Saddam ni ibisanzwe bona kayiranga frame n'abantu urumva na mukude mu Rwanda ni ibisanzwe mukude ariko twa turabivugira anta na Saddam turabivugira kuri APR izasohoka mukude niyo tumenyere kwidus isohoka esi APR tubona ni izasohoka ikajya mu matsinda ko ari intego twihaye yo kujya mu matsinda igisubizo ni wowe noneho aho bihumira ku milari cyangwa ngo gumira ku milari aho birushira kuba bibi kuba bibi cyane n'uwo mutoza tuvuga udafite ibigwi ntiyemerewe kucyara kuri benji ubundi barashaka gutwara ibigwi ngo abahize urashaka kujya muri cyane mu matsinda n'uwo mutoza wahereye ku ikipe yawe ntiyemerewe na kafu kucyara kuri benji niyo mpamvu iyo birushira kuba bibi kurusha sinzi ko mu byumba n'ibyo byo kuko n'igihe aheruka Gor Mahia yaramunaniye niyo wahamusubiza uyu munsi nta kipe ikomeye yakuramo bajye mu matsinda ariko biraba bibi kurusha ko ntanemerewe ayo matsinda ashaka kujyanamo muri siyo ntiyaga bayifite twe ntitureba shampiyona turareba ikipe iyoboye izasohoka ikaba iya mbere ikajya guhesha igihugu ishema
harawe zagera kuri umupira wo gutsindwa na Musanze kandi dafite umutoza wa kafu cha Musanze na Confederation biragoye cyane muri wako Musanze yawe mutuku kubona 27 Nyandwe Saddam mu defensive avamo avamo bakina batuzuye ariko ngo umutoza waruvuze ngo umutoza yabwiye adiri ko azamutsinda yaramubwiye ngo yavuze ngo nubundi ngo ndabutsinze koko baramaje abanyamakuru ati se apel wayishobora gukora ishibangari arabwo ati giye bakimara gutsinda Kigali nabwiye ko hano ngo mukubatsinda akimara kujya bitatu nyamirango ati nahise mubwira ko nukiri nkibi ngibi yarabimwibwire bareba yarabimwibwiriye ati ubutanza gutsinda wica rubizi ntago uzansinda Musanze ene karegaregarega match irangiye yavuze ngo nubutaha yatanze ubutumwa naho tuzahurira eh suru gusa eh nubutaha nzongera ngutsinde Frank unachimaka bashaka gutombora namucyamaho eh cyane cyangwa Musanze kaba yageze muri Big Four bagakina gaciro cyangwa yavuze ngo apere yavuze ngo EPR ngo ntikomeye yaba ngo nzayitsinda paka none abandi arwo navuze bamaze kuba ko Musanze tsinze wa munyamakuru fana rayo ati atukoreye yagowe atubukoreye yagowe iraje je bibiri atubiza tsinda rege muri champion ariko umutoza yiyamini ati team ni komeye ati nzabatsinda paka cyane ejo bundi harakano nasomye nsoza kuri radio ariko abandi urumva kazo barahura nayo badefanda harakano nisomye ahantu bakariryamamo umwe mu bahanzi bakomeye cyane bashengwa umutima wanjye oya bashengwa umutima wanjye bamwita Rak Philippe Dube ni umunya South Africa yitabye Imana yavutse muri 40 yavutse muri 40 ukuntu kera namukundaga eh yavutse muri 80 niba ari na kangahe yitabye Imana muri 2007 urumva ko ni ndimo zina zibagiye iyo maze no gukira ahantu nabonye bari barimo guplaying indirimbo ye mbona comment umuntu yanditse ngo arandika ngo 64 arandika ngo reggae ngo never die urumva nubwo umuhanza apfa ariko reggae isigara ivuga kazo ntabwo reggae niyo wajya mu cyumba uyu munsi urayibyina wajya mu Philippe Dube ibyo yakoze biracyavuga ni Dube cyangwa ni Lucky Dube Lucky Dube cyangwa ni Bob Marley nawe nta kibazo urumva noneho akantu ushaka kuvuga hano nakahe umutoza bita Adele ubundi ntabwo ari ngombwa ko avuga kugira ngo yemeze nakore byiza ko akora ibikorwa bikavuga cyane ko uyu munsi ariko bamugenda mumbwirira abanyamakuru cyane ko uyu munsi ejo bundi Pep Guardiola muri press conference tunabyemera Rwanda tunabyemera ko nagira mu matsinda ya CAF Champions League azatugutumugenda mumbwirira abanyamakuru azaza studio yicara ariko hano muri champion yo mu Rwanda kuna kitu hanyuma umuntu bita Pep Guardiola ejo bundi ari muri press conference baramubajije ngo ko bigaragara kandi bikaba binavuga ko ikipe bita Man City ikomeye cyane ari iyoboye Pep Guardiola avuga ngo ikipe ya mbere ikomeye nziza kuri isi ya Nyagasani ni ikipe bita Chelsea baramubaza bati kubera iki Pep Guardiola avuga ngo uyu munsi niyo twa Champions League iyi mira kintu igikombe cyise njye na shingire mvuga ko Man City ari ikomeye mu yandi magambo ngo kuri kandi mu yandi magambo mukuru niyo Chelsea Chelsea twese turabona ko yanamutsinze finali utsinze duhura finali twese turabona ko Chelsea isa nkiyaguye mukundo yarekuye sibyo ariko kubera ibikorwa yavuze hari icyubahiro Pepa igomba hari icyubahiro wese igomba wowe rero si ngombwa ku wemeza abantu binyuze mu kuvuga no muri champion Pepa yo be champion no bwongereza ibikorwa byawe byonyine mukude bigusukume ikindi gisobanuro Chelsea no gwidanda bina muri champion sho kongerwa twa Champions League ugira ngo Pepa bamuvuga se ngo twa Premier League rikarika so reka twitahire asigara no mu bwongereza ejo tuzajya kwa Mike Mutebu siga usinzira mu myitozo ejo munsi nuwe yavuze ijambo rikomeye yavuze ngo ngoza ku mutozo ngo abatakabe ngo barirukanka nk'inkoko zishaje ubwo tuzamenya ari abataka nawe ninde muntu ushaje espoir irakira rero